Ariko wabikorana ubwenge, kuko agiye kurangiza icyiciro cya gatatu cya kaminuza. Uyu w'umuzungu se? Ureba se nyine. Aye. Kandi byose arabihuza bikamuhira sha, bikamwemerera wumva rwose. se. None se Jero, Ndakumva. Kubyarwa n'ababyeyi bafite amafaranga, ibyo byabageza abatekamutwe koko n'abashukanyi gutyo? Umva, ntega amatwi nkubwire. Twakuze twirera, nta mubyeyi tubona mu rugo. Kuki? Uranyumva hake? Papa wacu kwabaga ari uguhura nyine dukeneye amafaranga, kandi akaguha ayo umusabye yose. Ni ukuri kw'Imana, akayaguha da. Na mama bikaba uko, usabye amafaranga akayaguha. Hari n'ubwo nasabaga papa amafaranga y'ikintu runaka, nahura na mama nawe nkongera nkayamusaba. Ibyo birashoboka se? Kubera ko bataganiraga. Baba we. Ubwo nyine ntabwo bamenyaga ibyo ari byo, buri wese nyine ari muri business ye. Yewe we, aho kwifuza kubyarwa n'ababyeyi bandera nk'uko mwarizwe, navukire iwacu rwose. Ntitwari abakire, ariko ababyeyi baduhozagaho ijisho. Upfa kandi. Bakatumenyesha ikibi n'icyiza. Na yewe ngaho. Iwacu buri mu mpera z'icyumweru papa yaraduhamagaraga twese, tukaganira nyine uko icyumweru cyagenze. Byageza bikabamarira iki? Kandi nyine akagira umunsi wo kuganiriza buri mwana ku giti cye. Waba waragize imyitwarire mibi, ukaba ugowe rwose. Badutoje urukundo. Niyo mpamvu nyine narangije ayisumbuye, mukuru wanjye agahita anzana nyine kunyishyurira kaminuza yigenga. Reka mbwire, ndabipinze rwose. Kuki? Ubwo unejejwe nuko mwakuze muziritse nta kwisanzura? Ntacyo bitwaye Jero, rwose sinifuza kumera nkawe rwose ubayeho mu binyoma. Guma n'ubunyacyaro bwawe nyine. Umukobwa utabeshye kuri dogiteri, umubwira kuri enjeniyeri wubakisha etaje zose zo muri uyu mujyi. None? Ese ubwo bwenjeniyeri bwawe bakohereje kwiga uzaburangiza ute rwose uza mu ishuri rimwe na rimwe kubera imyitwarire yawe mibi? Reka nkubwire hake. Niba unyurira kuko uncumbikiye muri iyi chantier ya mukuru wawe, sinkubeshye, ngewe Jerome ejo nzimuka njye gushaka aho mbasha, sinabura yo gukodesha. Singucyuriye, nakugiraga inama ariko nk'inshuti yanjye. Aya nuko nyine. Impamo rwose Jero. Nta nama zawe mbonye aho ngaho. Kubana nawe ntacyo bintwaye. Akareka. Kuko imico yawe n'imyifatire yawe, niyo wagira uti rwose ngewe nzi icyanzanye, ntabwo byamfata. Noneho reka nkubwire ijambo rimwe, uranyumva? Rwose. Ndeka ngewe ninezeze, kuko ubuzima ni bugufi. Oya, oya rwose, ibyo si byo nababwiye. Kuki mutajya mwumva? Ariko nari nababwiye ko mukora vuba aho ngaho mukaharangiza, hanyuma ejo mukazajya gufasha bariya bubaka mu mujyi rwagati. Ye, ubwo nta soni? Ariko kandi nakwirukana sha, nakwirukana rwose. Aho ntugira ngo niwe wize iby'amashanyarazi wenyine. Na sinkunda umuntu unyicira akazi rwose. Ndavuze ngo mukuru uko mushoboye iyo nzu amashanyarazi araremo. Kandi wa musore ushinzwe ascenseur nawe agire vuba. Ariko ubwo muzi ko iyo nyubako igomba gutahwa n'umukuru w'igihugu sha? Murakina mwebwe, ntacyo muzi gusa. Umpaye sangahe? OK, sawa.